amakuru ya WhatsApp dutanga ataba ari ibanga nk'uko tubitekereza. Ndabashuhuje kandi nongeye kubaha ikaze muri aka kanya. Nongeye kubasuhuza bifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha myinshi ituruka ku Mana Data wa twese. Ibyo dukora byose niyo itureberera kandi niyo iduha buri kimwe. Buriya mujye mwibuka gushima Imana kuko aho tuba tugeze niyo iturinda umunsi ku munsi ikatumenyera buri kimwe. Aka kanya rero tugarukanye iki? Tuje kubabwira kuri WhatsApp dusanzwe dukoresha umunsi ku munsi. WhatsApp tugenda duhererekanyaho amakuru agiye atandukanye, ibiganiro cyangwa se andi makuru bitewe n'ibyo muri kuganiraho. Rero bimaze kugaragara ko amakuru ya WhatsApp dutanga ataba ari ibanga nk'uko tubitekereza. Niba hari abantu mwandikirana amabanga kuri WhatsApp, hari abantu mugenda mwandikirana amabanga akomeye, bimaze kugaragara ko WhatsApp itajya ibika amabanga nubwo yizeza abantu ko iyabika 100%. Tugendeye ku nkuru y'umukobwa w'imyaka 19 wo muri Los Angeles muri California urega Meta AI kuba yaratanze amakuru ye y'ibanga mwerekeyeho. Twamaze kubona ko WhatsApp rwose itajya ibika amabanga nk'uko bikwiye. Yagendaga yandikiraho ayihaye amakuru ariko bikarangira itayagize ibanga ahubwo n'abandi bakayabona. Rero bikagaragara ko kuba yabika amabanga nubwo ibyizeza abantu itabikora. Akaba ariyo mpamvu buri wese akwiye kumenya ibyo akwiye kwandika kuri WhatsApp, akamenya n'ibyo adakwiye kwandika kugira ngo ibintu bye bitajya ku karubanda nyamara yarazi ko biri safe cyangwa se birinzwe, nta kibazo bifite umutekano. Tugendeye rero kuri iyi nkuru, biragaragara ko ushobora kuba uzi neza ko amabanga yose wandikirana n'abantu kuri WhatsApp aba ari ibanga kandi mu by'ukuri ashobora kubonwa n'abandi bose. Ubwo rero buri wese akaba agirwa inama yo kuba agomba kumenya ibyo agomba kwandikaho n'ibyo atagomba kwandikaho mu buryo bwo gukomeza gusigasira amakuru ye ndetse no kurinda ubuzima bwe. Rero nicyo twagiraga ngo tugarukeho. Turabashimira mwe mwese mukomeza kudutega amatwi kuri Marembo TV. Turabakunda cyane kandi mwibuke subscribe. Bye bye.